Icyitonderwa, ugomba kwitwararika ku gato na kanini, sibyo? Ku gato na kanini, sinzagira ahantu nkubitana nawe cyangwa agakosa gato uzakora, nzahita nkwerekeza irembo, uraribona. Ntujya reba neza, windeba gutyo, windeba gutyo. Reba neza witonze. Ikindi cya kabiri kandi nenge kukumenyesha, kukubwira yuko uriya mugabo ni uwanjye, ntabwo ari uwawe. Ndi kubona ko birida ntabwo uri mubi cyane, ariko ugomba kubimenya ko ibyo bintu nabikunda. Nicyo nashaka kukubwira, witwararike. Nakumvise, ni karibu, mwatambuka mukajya mu nzu. Hariya ni iwanjye, ntabwo ari ngombwa ngo umpe karibu. Yaba nshaka kwinjira mba ninjiye. Ntukajya ushyanuka cyane, sibyo? Ubundi iyo abantu bakomanze mba nzi ko ari ngombwa ngo mvuge ngo karibu, ariko nabyo Impamvu ndabimenya. nakomanze ni uko nzi icyo ushinzwe hano. Ntabwo ushinzwe kuma karibu, ushinzwe kunyungurira. Nabyo turabimenye, mabuja. Kandi ugabanye gushyomoka, sibyo? Njye nta muntu ujya ucyomokaho, kandi uzibe. Ntabwo ari ngombwa ngo ushira ngo umenye ko naje hano. Wumvise ariko? Nari nabivuze ko nakumvise. Yewe, Rwanda barashaka.